tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro Tumenye inyigisho za Kiliziya. Bakristo bavandimwe, namwe mwese abo turi kumwe tubikesheje Radio Maria Rwanda, ndabashuhuje mugire Yezu na Maria. Ubushize twateruye ikiganiro ntitwusa uko byari byateganyijwe kuko igihe cyabaye gitoya, turabigarukaho n'ubundi kandi ngo amagambo aryoha asubiwemo. Twisunge umubyeyi Bikira Maria, dukataze muri iki kisibo tugamije gukurikira no gukurikiza Yezu. Tumwisunge uwo mubyeyi uturi hafi, dukataze muri iki gisibo tugamije gukurikira no gukurikiza Yezu Kristo. Igisibo kongere tukivugeho, ni igihe cyiza turimwo. Ubusanzwe igisibo ni igihe kimara iminsi 40 cyo kwitegura Pasika, ariko ntabwo tubariramo ibyumweru. Kikaba rero n'igihe cyo kurimbanya inyigisho zihabwa abigishwa bazabatizwa kuri Pasika, babategura. Guhera mu kinyejana cya 4, igisibo cyabaye igihe cyo kwihana ndetse no kwibabaza no gusiba, kugira ngo duhinduke twemere inkuru nziza. Iyo nkuru nziza kandi ntabwo ari amagambo, ntabwo ari inyandiko ziri mu bitabo bitagatifu, ahubwo ni Yezu Kristo ubwe, Jambo w'Imana wigize umuntu mu nda ya Bikira Maria. Icyamugenzaga rero cyagenzaga Jambo uwo, na n'ubu kandi akaba ari kumwe natwe kugeza igihe isi izashirira, nk'uko yabitubwiye. Ntabeshya kandi ntiyibeshya. Icyamugenzaga rero ni wowe, ni jyewe, ni twebwe twese, no kugira ngo dukire duhonoke urupfu rw'iteka. Gatigisimu ya Kiliziya Gatolika itwigisha ko Imana yatwimenyesheje byuzuye mu kwigira umuntu kwa Jambo we. Muri we rero Imana yatweretse ku buryo busesuye urukundo n'impuhwe zayo. Niwe Jambo rya nyuma, ijambo rya nyuma ry'Imana ku buzima bwacu n'ubw'ibyo yaremye byose. Gusa rero nka bene muntu, iryo jambo ntabwo turiheza. Kuryumva ni uguhozaho, kuryakira ni ibya buri munsi, ni ibya buri kanya. Igisibo rero kidufasha kuzirikana kurushaho iyo ngabire ikomeye Imana yatwihereye, maze tugakaza umurego mu rugamba rwo gucubya kamere yacu n'intege nke zayo. Iyo kamere ihora ishaka kurengera, utinyorohera, tukarwana urugamba rwo kumenya no gusimbuka imitego ya Sekibi, mbese tukizirika kuri Yezu Kristo, tumaze kwizitura ku bitari we n'ibitari ibye byose. Aha rero niho dushakisha inzira nziza zishoboka kugira ngo tugwize imbaraga za Roho. Izo mbaraga za Roho ni nazo rero twumviramo bwa bwuzu bwo gukurikira no gukurikiza Yezu kurushaho. Imbaraga za Roho Mutagatifu nizo zidusogongeza ibyiza by'ijuru tukiri hano ku isi. Ndavuga ubwuzu n'urukundo, niba kwe twakiriza Yezu umushumba mwiza kandi ukumva koko kufite imbaraga zihagije, ukaba wagira nka wa muririmbyi wa Zaburi uti naho nanyura mu mukoko ucuza umwijima nta cyankura umutima. Ibi rero nibyo umubyeyi Bikira Maria yifuza ko twibandaho, kutwibwira ati ndi nyina wa Jambo, ni no kutwereka ko abana be bose iyi sano afitanye na Jambo
umucunguzi wacu idufitiye umumaro ukomeye cyane. Mu ibonekerwa ryo kuwa 28 Kanama mu mwaka w'1982 yabwiye Nataliya ko ibyaha byacu bimuvuna ajya kudusabira imbabazi umukiza wacu ari umwana we. Agerekaho ko ariyo mpamvu aduhata gusengera isi no kuyisabira ngo umutwaro uyu mubyeyi ahora yikoreye ukabanuke. Dusabire isi. Mu gihe rero umwana yaratewe agahinda n'uburyo duhora tuvuna uwo mubyeyi, nuko amusaba kudutiza imbaraga no kutugira inama yo kwicuza neza ibyaha byacu twakoze, nuko Bikira Mariya ngo amwereka ibyiciro bitatu by'abantu. Icya mbere, hari abantu bari baryamye bubitse umutwe mu mahwa arimo umuriro, hari ahantu hameze nabi cyane. Abo ngabo rero ngo ni abaguye mu rwobo. Icyiciro cya kabiri, hari abihebye bari mu duhwa dukeya tutarimo umuriro nko muri iki cyiciro cya mbere. Bo rero ntabwo bari bubitse imitwe, bari bararamye nk'abashaka kuyavamo. Abo ngabo ngo ntabari bagiye kurugwamo. Icyiciro cya gatatu, hari n'abishimye cyane kandi bifashe neza, bakikijwe n'indabo nziza cyane z'amaroza n'izindi nyinshi nziza. Abo ngabo bakaba ari abanze gutsitara. Kwanga gutsitara tugomba kubigiramo uruhare. Ni urugamba rero turwana dukoresheje intwaro duhabwa, arizo zo kwitsinda, kwigomwa, kwibabaza. Bikira Mariya yahereye kuri izi ngero maze adusaba guhora turi maso kugira ngo tudatsitara tukagwa mu rwobo. Uriya mwana yadutumagaho yamusabye kugira ubwitange nk'ubw'umwana we, kugira ngo abazimiye bagaruke mu nzira iboneye. Kugira ubwitange nk'ubw'umwana we kugira ngo abazimiye bagaruke mu nzira iboneye. Nyamara rero byumvikane neza, icyo Bikira Mariya atwifuriza ni uko twakwishushanya na Yezu Kristo. Niwe Imana yaduhaye, niwe muntu twigiraho kugaruka mu bumuntu uko Imana yatwifuje. Ubwo bwitange nibugaragarire mu isengesho ritaretsa, uko niko umubyeyi Bikira Mariya mutubwirishije uyu mwana. Mu isengesho ritaretsa, mu kwigomwa, mu kwibabaza n'indi migenzo myiza yose kugira ngo isi ihinduke. Aha rero niho yamubwiye ububabare buhongerera ibyaha, kuko bwishushanya n'ubwa Yezu Kristo bukomeza kwera imbuto mu bwacu. Ibi ni ingenzi bavandimwe, twumve ko igihe Yezu atusabye guheka umusaraba tumukurikiye tumaze kwiyanga mbere na mbere, ni ahangaha dusaba kwishushanya nawe kugira ngo ububabare buhongerera ibyaha. Bwa bundi bwacu bwa bene muntu iyo bwishushanyije n'ubwe bukomeza kwera imbuto z'ububabare bwa Yezu Kristo mu guhongerera ibyaha by'isi. None se si wowe wabwiye abigishwa be atushaka kunkurikira nabanze yiyange ubwe, noneho aheke umusaraba aze ankurikire? Ko tubisoma muri Matayo umutwe wa 16 umurongo wa 24. Kwiyibagirwa no guheka umusaraba bidusanisha na Kristo Yezu mu bwitange bwe kugira ngo isi idaheranwa na sekibi. Nka Pawulo mutagatifu, natwe rero duhamagarirwa kuzuriza mu mibiri yacu ibibura mu bubabare bwa Kristo, tugirira umubiri we
ari wo kiliziya, nk'uko tubisoma mu ibaruwa yandikiye Abanyakolosi umutwe wa mbere umurongo wa 24. Ariko ahangaha tuhumve neza, ntibivuze ko Yezu yakoze ibicagase, oya, ntabwo yakoze ibituzuye. Ibyo yakoze byari byuzuye. Umusaraba we n'urupfu rwe rwaradukijije. Icyo Pawulo mutagatifu yifuza ni ukuba muri Kristo Yezu, ukaba muri we, tukaba abakristo bashinze imizi muri we, nk'uko abibwira Abanyagalati agira ati, abakristo Yezu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi ndetse n'irari. Yongeraho ati, niba tubeshejweho na Roho nituyoborwe na Roho, uko yabibwiye Abanyagalati umutwe wa 5 umurongo wa 24 kugera ku wa 25. Aha rero niho nyina wa Jambo ashaka kutugeza, niba tumwizeye, maze ubutumwa bwe bukatuyobora. Dufate akaruhuko gatoya, noneho dukomeze. Inshuro nyinshi umubyeyi Bikira Mariya yasabye kwigomwa no kwibabaza. Tubivugeho. Kwibabaza no kwigomwa ni zimwe mu ntwaro zidufasha gutsinda ibitero by'umwanzi Sekibi. Imbaraga zidufasha kwiyaka ibyo twiziritseho cyangwa se byatwiziritseho. Izo mbaraga ziva mu kumenya kwibabaza, kwakira imibabaro no kwigomwa, maze bwa bwuzu bwo kubana na Yezu ndetse niba kwe ryo kumutumikira bikagwira. Izi ntwaro uko Bikira Mariya aziduha, atubwira kwibabaza no kwigomwa, cyane cyane yakunze kubivuga mu butumwa yahaye Nataliya Mukamazimpaka na Maria Clara Mukangango. Ariko na Alfonsina nawe yabimubwiyeho, ariko cyane cyane ndibanda aho yagiye abigarukaho kenshi. Nko ku itariki ya 26 z'ukwa 2083 mu Gisibo, ubwo Nataliya ari ku munsi wa 11 muri iki gisibo, ati ndifuza ko muri iki gisibo mwarushaho gusenga, gukundana, kwicuza gushyitse. Noneho agerekaho ati murushaho kwibabaza, kwihana, kwigomwa. Mu kwa 8 kuri 15 z'ukwa 8 muri 1982 yari yaramubwiye ati ntawe uzagera mu ijuru atababaye. Ntawe ugera mu ijuru atababaye. Ndetse ati umwana wa Mariya ntatana n'imibabaro. Kuri 21 z'ukwa 5 muri 1983 yabigarutseho, asaba kwibabaza no kwigomwa. Yabwiye Maria Clara Mukangango kuri 22 z'ukwa 5
ati ukorera ijuru ntarambirwa, ugomba kubabara kugira ngo ukorere ijuru. Tubyumve neza, ariko iyo Bikira Mariya tubwira gukorera ijuru si ukuvuga ko ari ikiguzi ukorera, urakora noneho ukarihembwa, ahubwo ni ingabire duhabwa, ariko tukaba tuzi kuyakira kuko twiteguye. Ntirizabe igitotsi, nk'igitotsi mu jisho kigutungura ukacyitokora. Kuri 19 z'ukwa 11 muri 1983 yabwiye Nataliya byo kwibabaza no kwigomwa ko bigomba guherekezwa n'imigenzo myiza yose, ariko cyane cyane ukwiyoroshya n'urukundo. Mwibonekerwa ryo ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 10 muri 1983 yatwibukije agira ati, igihe musenga ntimugashimishe imibiri yanyu, kuko iyo ugenjereje umubiri uko ushaka urakurangaza. Niyo mpamvu rero ugomba kwibabaza no kwihana kugira ngo urusheho gusenga neza utarangara. Kwigomwa rero ni ingenzi, tugomba kubyitoza. Ntabwo ari ibintu by'akanya gatoya, ni ibintu umuntu yitoza bigashyira kandi bigafata kugira ngo bimugirire akamaro. Umwe mu miti rero itugeza mu gukira icyaha n'ingaruka zacyo ni ukwigomwa no kwibabaza. Ku mukristo wabyiyemeje, simvuga wishushanya, ariko ndavuga muri iyi si akayibamo, ayirimo ariko atari uwayo. Umuntu rero utazi kwigomwa byanze bikunze agomwa abandi. Erega itegeko n'abahanuzi ni iryo ngiryo, icyo ushaka ko abandi bakugirira ukibagirire nawe, nk'uko tubisoma mu ivanjiri yanditswe na Mutagatifu Matayo umutwe wa 7 umurongo wa 2. Kwibabaza, ibikubabaza ntabwo ugomba kubyohera ku bandi, ahubwo urabyakira. Ntugomba no kubishakisha, birahari, duhura nabyo igihe cyose. Utakira rero ububabare bwe ngo abugere ku bwa Kristu, uwo nguwo ababaza abandi byanze bikunze. Mutagatifu Visenti wa Paulo yakundaga kwivugira ati, ububabare tugendana nabwo, nimureke rero tubukoreshe neza. Ahantu ni heza. Ububabare tugendana nabwo, nimureke tubukoreshe neza. Kubukoresha neza avuga ni ukubwakira, ariko kwibabaza aho kubabaza abandi, maze bikatwerera imbuto nyinshi. Iz'ingenzi rero zikaba izingizi: gusenga ushishikaye. Ibyo rero bidufasha guhuguka no guha umwanya Roho Mutagatifu akadukoreramo. Iyo utamenye kwibabaza, ntabwo umenya no kwiha umwanya ngo wigarukemo, wiyumvumve, maze ushobore no kugera mu ndiba y'umutima, wumve ya Mana ikomanga ku rugi. Bidufasha gushishoza no gukeneka ibikorwa by'umubiri. Kwibabaza bidufasha gukeneka amareshya-mugeni y'umubiri. Bimwe Pawulo Mutagatifu abwira Abanyagalati: ubusambanyi, ubuhabara, ubwomanzi, gusenga ibigirwamana, kwangana, ishyari, uburakari, kwikuza, amazimwe, amakimbirane, inzika, ubusinzi, ubusambo n'ibindi. Mwabyisomera mu ibaruwa yandikiye Abanyagalati umutwe wa 5 umurongo wa 19 kugera ku wa 21, ahavuga ibikorwa by'umubiri. Kwibabaza bidufasha gutsinda ubushukanyi bwa sekibi no kugendera kure icyaha. Umuntu wakira ububabare aho kubuhindira ku bandi, ahagarara neza mu muhamagaro we. Il prend soin de sa vocation. Ari abashakanye, ari abihaye Imana, ari umurayiki gukorera ubutumwa by'umwihariko muri kiliziya, uwo muhamagaro uwo ari wo wose udaherekejwe no kwibabaza urahungabana. Uwo kandi uwibabaza bindacogora mu buzima bwa roho. Uwo niwe wa wundi wubaka ubuzima bwe ko bwije uko bukeye, akagenda akuriramo.
erega n'abakurambere barabivuze ngo cyago ntugahore kandi ntugahere, kandi ngo igiti cy'umuruho cyera imbuto z'umugisha. Igipimo ni ikihe rero? Akenshi turatangira tugacika intege, tukagwa, wibaza utari ko se nzahereza hehe, ibingibi ko numva ntarenga n'umutaru. Ntugacika intege. Kutarambirwa nibyo byakagombye kugaragaza urukundo dufitiye Imana n'abayo. Kwihangana ni rwo rutirigongo rw'urukundo nyarwo. Aho uzanyura hose, ubuzima bwose uzacamwo, kwihangana bizagufasha gukomeza urukundo rwawe kandi ukarugaragariza abandi mu mbuto, mu bikorwa bifatika. Hari n'igihe twibaza ngo ndihora iki ko nta mbuto nera. Oya, nturambirwe nyabuneka. Hari rero n'abasa n'abiyahura, ugasanga arashaka ibibabarisho bihambaye, akaba yaniyica, kandi urebye atagereranyije neza n'icyo ashaka kugeraho, ngo afate intwaro, ashaka ubushobozi buhagije bumugeza ku cyo yifuza koko. Birumvikana ibyiza byose birahenda, iby'ingirakamaro byose birahenda, n'ubuzima bwacu bikabutwara. Ariko rero hari igihe umuntu ashobora kwiyahura kandi icyo agomba kugeraho ari ubusa. Niba koko ubona ari uguhamya Yezu Kristu wivuye inyuma, mu rugero rw'abavandimwe bacu baduhaye urugero rwiza rw'ubwitange, bahorwa ukwemera kwabo, bagatanga ubuzima bwabo, abo ngabo tuzahora tubibuka. Ariko rero niba koko ari uguhamya Yezu Kristu, ubona ko ariyo nzira yonyine isigaye itangiye. Ariko niba hari akantu k'ubusa ukajya kwiyahura, aho ngaho bisaba ubujyanama. Twirinde rero gukabya, ahubwo duhozeho mu byo twahisemo, tubibemo indacogora, ntibibe umuhango, ahubwo bidufashe kuba indatsimburwa. Muri byose rero hagomba ubushishozi. Niyo mpamvu hagomba ubufasha bw'umuyobozi wa roho, cyane cyane iyo wiyemeje urugendo, n'ukwibabaza bikaze kugira ngo urwanye inzitizi zakubujije amahwemo. Wibijyamo wenyine, shaka uwo mugendana, kandi ubifitemo ubujijuke, ubifitemo n'ubunararibonye. Ndagira ngo rero mbashimire abo twari kumwe, mbifuriza umugisha w'Imana ishobora byose, Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya itugezaho? Tega amatwi ikiganiro Tumenye inyigisho za Kiliziya.